Eyo, my name is BOS Kiazo, c'est Baskize K, Fata Kumavuta K, Gasitumbonye K, Omnes Spécial Suspendu, parfois avec Sonyo Blanche, A.K.A. Dorokombaye. Muzaniye amakuru mashasha, amakuru agezweho ya hano mu Rwanda, entertainment news. Niba ushaka kumenya amakuru agezweho hano mu Rwanda, nako wabigenza. Sura ikinyamakuru cyitwa fatakumavuta.rwa, andika wa eshatu akadomo fatakumavuta.rwa. Amakuru meza kandi yizewe kuri showbiz nyarwanda. Reka nongere ngo ikaze rero wowe turi kumwe muri CMC Contact Music Cycle with your boy BOS Kiazo, c'est Boss Kizo. Papa mtoso Gasitumbonye, omne spécial suspendu parfois avec Sonyo Blanche. Tumaze kureba rero Marshal Ujeku before and after, hanyuma nkuko rero nabikubwiye nanone uko ngufitiye umuhanzi w'umunyarwanda ariko nanone udatuye hano mu Rwanda, uba mu gihugu cy'u Bufaransa hari mu mujyi wa Paris, no guturuka mu tsinda ryitwa Kigali Zilest. Ntago ubwa mbere aciye hano, nta nubwo ubwa mbere aje hano, uko yaje mu Rwanda ntago ashobora kugenda atanyuze muri CMC. Reka ngo ikaze Fab Toxic. Boss Kizo. Amakuru. Ariko tize zirakwishe kabisa. Nudupo pale twigando boro. Ntango uracyari ntari sonje. Ngando ni inzara arahijase. Inzara twarafatanye. Reka yaso umuntu wa mu mujyi wa Paris avuga ngo inzara koko fa. Uriya gusonza ntago ari ibiryo gusa, ni gusonza gutera imbere ngora y'abana guhora uri guhiga iki cyaguteza imbere. Okay, reka nongere ngo ikaze fa. Kango ikaze kabisa. Hanyuma wageze mu Rwanda ryari? Maze icyumweru. Naje iminsi 10 urebye, naje gusura umuryango cyane. Umuziki nuko twahuye kandi uri umuntu w'amatsiko, icyo ngukundira urambwira Fab ingoma ngwino dukora akantu, ariko urebye naje iminsi mikeya. Hanyuma Fab wenda mu magambo make ya Fab ni muntu ki? Fab wenda navuga ndi umukunzi w'umuziki w'Abanyarwanda kuva kera zamani. DJ Fab nkora kuri radio, nari umunyamakuru, ngera hari ndabikora buhoro, ngeza aho mbona abo duhuje urukundo rwa muzika, dukora groupe yitwa Kigali Zilest. Niho dukora umuziki. Ndumva muri make navuga ko ndi umukunzi wa muzika nyarwanda, ko mukurikirana. Nanjye mfite amatsiko nyine yo kureba aho byabigeze, nanjye ngateramo nyine nka kwa kundi. Urabona ntago navuga ngo ndi umuraperi uri mu bambere, ariko urabona nka champion ari agakipe kaza kakubita kugira ngo nciture abandi, urebye ni nkuko navuga. Okay, hanyuma Kigali Zilest uravuga ati ni groupe twahuje nyine. Muri Kigali Zilest muri bangaye? Turi batanu. Twese Abanyarwanda, njyewe wo bita Jos Kurias, wo bita Li, wo bita MC Nito, nanjye ntabwo ndabana Peace, ubundi akaza n'indi team abakora video, abaduherekeza. Hanyuma reka noneho twirukanka ibwa cyane tugiye kureba indirimbo eshatu. Uwo ngo turareba eshatu, turagerageza kubivanga Kigali Zilest na Fab Toxic uko muri babiri. Twakagombye kuba dukoze Toxic Fab wenyine, ariko noneho kuko uvuze ko ufite itsinda ryitwa Kigali Zilest, reka tubihuze. Indirimbo ya mbere tugiye kureba ni indirimbo ya mbere. Ndumva twahera ku ndirimbo meruka gukora yanjye Nyamihudu. Ujya gutera cyarabwibanze, arabwibanze kubwo burezi mbwibanze. Twahera kuri Nyamihudu, ubundi tukaza gukomereza kuzo twakoranye na Kigali Zilest. Nyamihudu ni indirimbo imeze gute? Nyamihudu ni indirimbo nashyira mu rwego rwa trap music. Nashakaga guhindura, ubundi urabona nararirimbaga ndapa bimwe bya kera, nakwita injyana y'umujinya cyangwa y'agahinda, ariko trap narayumvaga cyane. Ndashakaga, urabona ari igihe ushaka kugerageza ikintu ngo urebe ko wagishobora, niyo nagerageje ndayitoza ndayikora Nyamihudu. Okay, reka turebe indirimbo ya mbere ya Fab Toxic. Mu ndirimbo eshatu tugiye kureba, ubwo ngubwo ni Fab na Kigali Zilest. Duhitiyemo kureba indirimbo yitwa Nyamihudu. Ibashimishe abantu bose muri Nyamihudu, abantu bose muri Nyamirambo, ubwo ngubwo iyi ndirimbo rwose ni yanyu. Eyo, my name is BOS Kiazo, c'est Baskize K, Fata Kumavuta K, Gasitumbonye K, omne spécial suspendu parfois avec Sonyo Blanche, A.K.A. Dorokombaye. Muzaniye amakuru mashasha, amakuru agezweho ya hano mu Rwanda, entertainment news. Niba ushaka kumenya amakuru agezweho hano mu Rwanda, nako wabigenza. Sura ikinyamakuru cyitwa fatakumavuta.rwa, andika wa eshatu akadomo fatakumavuta.rwa. Amakuru meza kandi yizewe kuri showbiz nyarwanda.
tumaze kureba Nyamihood ni indirimbo nziza cyane ya Fab Toxic. Hanyuma Toxic wakuye igitekerezo cyo kuvatireka ngo indirimbo yitwa Nyamihood? Urabona nko mu Kanyamirambo niho navukiye niho nakuriye, nashakaga indirimbo. Urabona nka trap akenshi bavuga ahantu turuka, navuga ko ari nka kaca ikintu wahanga Nyamirambo, rero wabaha iriya njyana ya trap buriya birajyanye cyane. Rero numvishe ko indirimbo yitwa Nyamirambo Nyamihood nta indi njyana nakora muri ayikora mu trap. Nuko nguko nayikoze ubundi kiramo wenda n'umuntu Jack Ross sinzi niba baramumenye, umujama kera waje washushanyaga. Urabona nashakaga kwerekana iyo kaca niko nabyita Nyamirambo y'umuhanda, nicyo kintu nashakaga kwerekana. Reka none rero tugaruke kuri Kigali Zireste nk'itsinda ryawe mugizwe muri abantu batanu. Noneho Kigali Zireste kano kanya mufite album zingahe? Album navuga gute, dufite mixtape imwe na album ebyiri. Ariko urabona nanone ikibazo dufite ama singles menshi, dufite indirimbo nyinshi zitaba ziri kuri album, kuko twebwe wenda abahanzi bakorera bagira ibibazo, ariko noneho twe ukuba nka kabiri, kuko album zacu ntago zigurishwa gutya nka CD, ntago abantu biraza cyane, ntago dufite public nyinshi nk'iri hano. Urabye dukorera diaspora, ntago turafata hano, ntago turamenyekana cyane. Urumva rero nyinshi tuzisohora ziri zonyine, ariko dufite unavuga ko dufite nk'eshatu, album eshatu, ubwo ni mixtape ebyiri na mixtape imwe na album ebyiri. Okay, noneho twirukanse rero tugiye kureba iyi ndirimbo. Ndumva twareba indirimbo bita Bafana niyo umuhungu turirimba na witwa Jaras. Nayo irabanyura abantu b'Igikondo, nawe yarabyutse. Jaras ni muntu ki? Jaras navuga ko ari umu artiste. Urabona ari umuntu ubona ukabona ari nka bizarre ukuntu udasanzwe, uri mu yindi si niko ramwita Jaras. Okay, iyo ndirimbo yitwa Bafana. Ndi kumwe na Fab Toxic guturuka i Paris, nanone guturuka muri Kigali Zireste. Kigali Zireste ni itsinda rigizwe n'abasore batanu. Yabatubwiye amazina, hanyuma nawe nyine akaba ari indirimbo ya mbere twarebye indirimbo yitwa Nyamihood, ni indirimbo ye ubwite, ariko none indirimbo ya kabiri aduhitiyemo indirimbo ya mugenzi we indirimbo yitwa Bafana. Reka Bafana ibashimishe, ubwo ngubu twebwe turagaruka tuganira ku ndirimbo yindi ya gatatu, ndetse tunagera no ku musozi. Iki ni ikiganiro CMC, hanyuma ngewe ndisenga Jean Bosco, iyi ni Contact TV. Eyo, my name is BOS Kiazo, c'est Boskiz, aka Fata Kumavuta, aka Gasitumbonye, aka Omni Special Suspendio, parfois avec Sonyo Blanche, aka Dorokombaye. Muzaniye amakuru mashasha, amakuru agezweho ya hano mu Rwanda, entertainment news. Niba ushaka kumenya amakuru agezweho hano mu Rwanda, nakundi wabigenza sura ikinyamakuru cyitwa fatakumavuta.rwa, andika wa eshatu akadomo fatakumavuta.rwa. Amakuru meza kandi yizewe muri showbiz nyarwanda. Ndagushimiye cyane we tukiri kumwe mu gihe cyose kuva ikiganiro cyatangira kugera kano kanya rero tukaba turi muri Triple Play ni andi nkwereka indirimbo eshatu z'umuntu umwe cyangwa se zitsinda rimwe. Hanyuma uyu munsi indirimbo turi kureba zikaba ari indirimbo za Kigali Zireste ikaba ari itsinda ry'umusore turi kumwe kano kanya witwa Fab Toxic, guturuka mu gihugu cy'Ubufaransa hariya mu mujyi wa Paris. Mu minsi yashize nabonye indirimbo yitwa Gwata mwakoranye na The Ben, ariko nategereje amashusho yayo ndayabura. Iriya ni kata ya hatari, sinzi ko naye gusobanura. Iriya ndirimbo twarikoze ubwa mbere bitunguranye. Twari turi kumwe na The Ben, kuko yari yaje, twari twakoranye igitaramo. Yumva turi kumva ama instrumental, yumva iriya arayikunda. Turayirecordinga, ariko urumva twayirecordinze gutyo nyine ku rukundo rwa muzika kumwe uri muri Move Ewan. Turayirecordinga, hanyuma twagomba gukora video. Yagomba kuza aje gukora indirimbo mu Faransa, ntibyashoboka, ntiyagaruka. Ubwo video biratinda. Muri icyo gihe nanone buriya fuite, sinzi uko nabyita, indirimbo iducira mu ntoki, umuntu arayisohora, batangira kuyikina, video itarakozwe. Ubwo nyine video turavuga yo abantu ubu nta kuntu twayikora indirimbo yacu. Waruvuze ati twahuriye mu gitaramo mwebwe na The Ben. Kigali Zireste ku bitaramo i Burayi muhagaze gute?
Ibitaramo urebye ntago navuga ko duhagaze nabi kuko ari periode tugeramo wenda twebwe ari igihe tudakora cyane bitewe na gahunda wenda ziba zisanzwe ariko iyo hari ibitaramo by'abahanzi baje akenshi dukunda gukorana nabo mu Bubiligi hari public nyinshi mu Faransa. Noneho mbere yuko tujya ku ndirimbo ya gatatu ari nayo ya nyuma, urumva ko i Burayi mu Bubiligi Paris musanzwe mwakorera ibitaramo, ariko se hano mu Rwanda noneho abanyarwanda bamaze kubareba cyane kuri YouTube babakunda bashaka kumenya Kigali ziresta amaso ku maso, abanyarwanda murabateganyiriza iki? Urabona turacyabitegura kuko nta amikoro arimo, ntabwo navuga ko ari makeya, bisaba amikoro kuko turi batanu. No kuvuga tugomba kuza tuje gukora igitaramo, ntago turageza aho badutumira, nta muntu uradutumira avuge ngo nateguye sale ibintu byose biri ready. No kuvuga ni twebwe tuzagomba kubyikorera. Iyo ufashe nk'iyo risk rero ugomba kuba nawe uri sure yuko uri bugaruza ayo washyizemo kuko ntago ari makeya. Ugomba kwinjiza abantu bakuzura wenda bakaba baramburusa nayo matike kuko nanone ibirebye umuziki dukora wenda hariya ugereranyije dukora umuziki nyarwanda ariko twebwe ku producer bidufata menshi kurusha umuntu ukorera hano. Nanone kugira ngo wumvishe abantu benshi uri hano yumvisha abantu benshi kuturusha, no kuvuga dufite produit iri navuga ko itameze nk'izaba, ni produit imwe ariko uburyo marketing n'uburyo tuyiproduce ntabwo ari bimwe. No kuvuga biracyaduhenda cyane, no kuvuga ko no kubanza tugakora tugakomeza imbere biriya bizaza uko internet itera imbere. Amaradiyo ntabwo aradukina cyane, uko internet itera imbere niko abantu bagenda YouTube mwagutya dukorana, uko abanyamakuru wenda bazagenda bagira amatsiko, abanyamakuru bafite amatsiko ngiye mbona bataraba benshi nako navuga, ariko buriya bizagenda bitera imbere. Hanyuma Fab, apari yuko mukora umuziki hari Paris, wowe ubwawe ubundi nyuma y'umuziki Paris babihagaze gute? Nyuma y'umuziki ngiye mfite ndubatse, mfite n'umwana, mfite umuryango ndakora, ubundi nkakora n'umuziki ku ruhande. Okay. Indirimbo ya gatatu rero duhitiyemo ni iyi? Indirimbo ya gatatu naba iheruka gusohoka ni Umuriro, yitwa Adrenaline, indirimbo ibyinitse. Adrenaline. Indirimbo ibyinitse yakozwe n'umu producer witwa Kamal, arakomeye hariya, sinzi niba ba Kebla kubazi banaza, umu producer bakorera nawe ari kuzamuka niwe wayidukoreye. Hanyuma iyo ngiyo ni itsinda ryose? Ni itsinda ryose. Uko muri batanu muri uko turi ari igihe umwe ugira ngo niyaririmbye KCT cyangwa ariko twese uko turi batanu twayiparticipemo kabisa. Hanyuma mbere yuko tudushyiramo iyo Adrenaline cyane ko turaba tugeze ku musozo, noneho nicyo ushaka kubwira abanyarwanda cyihariye? Ikintu nababwira mukomeze muteze imbere umuziki nyarwanda, mufasha abahanzi batera imbere, bumve ko ari business kuko n'ukujya studio iki ugashora. Iyo ubona ko uburyo ugarura amafaranga gusa abafite YouTube bari monetize ntabwo baraba benshi, abafite iTunes cyangwa Spotify nazo zishyura kurusha YouTube ntabwo baraba benshi, ari indirimbo zitarageraho. Numva rero mu gihe tutarageraho ngaho abantu bakwiye gufasha abahanzi nyarwanda wenda mu bitaramo bakabyitabira. Nta bya bindi byo kuvuga ngo uyikoze ibitaramo 2 mu mwaka abantu barakumenyera, ukumva ko nawe ubwo uri kureba umuziki biri kugushimisha ariko uri no guteza ari intambara yindi uri kurwana yo guteza umuziki imbere. Ndumva ari ibyo ngibyo nabasaba, naho ikindi ibyo babikoze wenda ikindi wenda nk'umusoro ku muziki ku muntu ufite televiziyo mu rugo cyangwa radio akishyura umusoro ukaza ku bahanzi, ukaza wenda ku banyamakuru bari kumwe nabo babafasha. Numva ari ibintu nk'ibyo ariko bizagenda biza umunsi byaje wenda nka kumwe barafinda avuga tuzadutsinze icy'umutwe n'icyo hasi tuzaduteye imbere, ariko ibyo bifata igihe. Wenda ikibazo cya nyuma Fab nakubaza, uravuga ati twakoranye indirimbo na The Ben ariko nanone mu kuyikora kwayo twayikose dusa nk'abihuta, buri muntu wese ari mu nzira agenda, ariko se noneho murateganyiriza iki abahanzi nyarwanda kuba mwavipari mukaza mugakorana n'umuhanzi nyarwanda, amashusho meza, indirimbo nziza mukabisiga i Kigali? Nibyo ngibyo turabipanga na The Ben ntabwo byapfuye, hari izindi projet biri mu nzira, n'abandi bahanzi
hano turavugana ejo bundi hari abazaba bari mu bitaramo hariya mu Bubiligi no mu Faransa nabo turavugana y'abantu ibintu biri uyu mwaka antuka 2019 y'abantu turi ku kazi y'abantu barabona ibikorwa barabona umuti kabisa Fab reka nkoreke rero kandi ngushimire ubwo ngo uzansurize madamu n'umwana nzabasuza nawe usuze fata na mama fata hanyuma nugere Paris uzansurize Nito unsurize Jos unsurize Lee na Jalas n'abandi bantu bose kabisa bakuri ruhande hanyuma rero ngewe nisenga Jean Bosco Bioski yazose Boskizo twarebye indirimbo ya mbere ya Fab Toxic ni indirimbo yitwa Nyamihood hanyuma indirimbo ya kabiri tureba indirimbo yitwa Bafana niyo musore baririmbana nyine muri Kigali Zirest indirimbo ya gatatu dusorejeho ni indirimbo nshyashya cyane y'iri tsinda ryitwa Kigali Zirest indirimbo yitwa Adrenaline hanyuma reka ibashimishe ni naho ngewe mboneyeho umwanya wo gushyiraho akadomo reka mashime mwese twatangiranye kandi mbararikira ibiganiro bya Contact TV biri buze gukurikiraho kubanga bw'ibyuma narindi kumwe na Silvestre wa Silva hanyuma kuri kamera narindi kumwe na batatu ngewe nitwa Senga Jean Bosco Bioski yazose Boskizo papa mitoso gastumbonye indirimbo ngiye kubereka ni ya Kigali Zirest hanyuma iyo uri kureba ni Contact TV reka tuzongera ubutaha bye bye ciao Eyo, my name is Boski yazose Boskizo ke fata ku mavuta ke gasitumbonye ke omne special suspendio parfois avec Sonyo Blanche ke dorkombaye muzaniye amakuru mashasha amakuru agezweho ya hano mu Rwanda entertainment news nibishaka kumenya amakuru agezweho hano mu Rwanda nakoni wabigenza suri ikinyamakuru cyitwa fata ku mavuta.rwa andika wa eshatu akadomo fata ku mavuta.rwa amakuru meza kandi yizewe kuri showbiz nyarwanda